Tuguhaye ikaze kuri channel ya Nutrimed Plus, urubuga tutangiraho ubujyanama ku mirire ndetse n'ubuzima muri rusange. Muri kumwe nanjye nutritionist Mfiteyesu Leah. Uyu munsi tugiye kuganirira hamwe ubuzima bw'umubyeyi uri mu gihembwe cya gatatu cyo gutwita. Turebe ese umwana abageze hehe, abari gukura gute, akeneye izihe ntungamubiri zibanze, ndetse turanarebera hamwe bimwe mu bibazo ababyeyi bari muri kino gihembwe bakunda kugira ndetse n'uburyo bakwiriye kubyitwaramo, harimo nko kubyimba ibirenge, kugira ibirungurira, kunanirwa bya hato na hatoya, kunanirwa gusinzira ndetse n'ibindi. Ndetse turebere hamwe n'intungamubiri zibanze kuko umubyeyi aba ari guhereza umwana intungamubiri za nyuma umwana akwiriye kuvukana kandi agejeje igihe. Niba rero utarakanda subscribe kubw'ibi biganiro ndetse n'ibindi byiza bigendanye n'ubuzima, yikande kugira ngo tujye tubana mu buzima bwacu bwa buri munsi, umenye byinshi ku bigendanye n'ubuzima ndetse n'imirire muri rusange. Igihembwe cya gatatu cyo gutwita gihera ku byumweru 28 kikagenda kikagera ku byumweru 40. Ubundi tubara yuko umwana ari full time kugeza ku byumweru 40, ariko n'ibyumweru 38 nabyo umwana ashobora kuvuka ku byumweru 38, uretse ko hari n'abashobora kuvuka ibyumweru 2 nyuma bakageza ku byumweru 42. Iki gihembwe rero kiba gihera kuri ibyo byumweru 28, hari abageza kuri 38, ariko ubundi mu busanzwe tubara kugeza ku byumweru 40, nubwo hari n'abarenzaho bakageza ku byumweru 42, ariko uyu munsi turageza ku byumweru biri normal 40, ari byo umwana aba yujuje amezi 9 mu nda. Ariko ushobora guhita wibaza ngo ese n'ukubera iki ari ibyumweru 40 kandi ukwezi kugizwe n'ibyumweru 4, noneho uko abaye amezi 10 bitewe n'iki? Impamvu rero biba ibyumweru 40 nuko iyo tubari ibyumweru nk'uko twabivuze guhera mu kiganiro cyabanje tuvuga uburyo tubari ibyumweru, duhera igihe umugore aherukira imihango. Umunsi wa mbere w'imihango ya nyuma niho duhita dutangira kubara ngo ni umunsi wa mbere. Urumva ko rero kuko ovulation ishobora kuba nka nyuma y'ibyumweru 2, niyo mpamvu haba hari n'ibyumweru 2 bya mbere yo gutwita kenshi, ariko kuko tuba tutazi igihe watwitiye, niyo mpamvu science yadicidinze yuko bahera ku munsi wa mbere w'imihango iheruka. Rero bigaproronja, urumva harimo ibyumweru 2 bibarwa ariko umwana aba atari mu nda, ndetse hakaba hashobora ndetse nuko umubyeyi ashobora kwirenzaho ibyumweru 2 bikaba 40, cyangwa se bikazaho mbere, ariko pregnancy yose igira ibyumweru 40. Hariho ibyo rero by'imbere n'ibindi bishobora kuba biri inyuma bikagira byose ibyumweru 40. Muri ibi byumweru rero duhereye ku cyumweru cya 28 kugeza ku cyumweru cya 40, hari gukura kwibanze kuba ku mwana uba uri kwitegura kuba full time, cyangwa se uba uri kuba kugera ku kigero gikwiriye kugira ngo abe yavuka. Icya mbere hagati y'ibyumweru 28 n'ibyumweru 30, umwana atangira noneho kujya abumbura amaso, ubundi amaso aba yaramaze kwirema, ariko noneho atangira kujya akanura, akareba, akabumbura amaso. Icya kabiri, umwana aba atangira noneho agenda yitoza guhumeka. Ikindi kandi umwana ubwonko bwe buguma gukura cyane ko twabonye yuko ubwonko umwana avukana, cyangwa se ubwonko yagakwiriye kuzagira ari umuntu mukuru, byibura 25% bikorwa mu gihe umwana ari mu nda. Bivuze ngo niba ibyo mu nda bitarikoze neza, cyangwa se iyo 25 itariremye neza, hari ikintu uba ubuze ku mwana wawe cyakagombye kuzamugirira umumaro mu gihe ari mukuru. Niyo mpamvu imirire yawe nk'umubyeyi mu gihe utwite ni ngombwa cyane, kuko ubwonko bw'umwana burakura mu gihe ari mu nda kugeza kuri 25% cyane muri kino gihembwe cya gatatu. Hagati y'icyumweru cya 31 kugeza ku cyumweru cya 34, umwana aguma
kubika ibinure cyangwa se kwiyongera ibiro, bityo bikamufasha mu kuguma kwiyongera nyine ibiro azavukana. Ikindi kandi ibihaha bye biguma gukura, ikindi akaguma kuko aba anareba kurespondinga ku rumuri ndetse no mu kukwereka yuko ari kumva cyangwa se urumuri rubayeho rudasanzwe, nabwo ubona ko umwana arespondinga. Ku cyumweru cya 35 kugeza ku cyumweru cya 37 umwana atangira kujya yiyongera amagarama 200 buri cyumweru, kubera ko umwana mu gihembwe cya nyuma nibwo we yiyongera ibiro, nkuko twari tumaze kubona yuko nibwo abika ibinure. Rero muri kino gihembwe cyane cyane muri ibyumweru guhera ku byumweru 35 umwana atangiye kwiyongera ibiro. Ni handi uzajya kwa muganga nyuma y'icyumweru cyangwa se ibyumweru 2 ugasanga umwana yiyongera amagarama 500, gutyo umwana yiyongera mu byumweru bya nyuma byegereje kuvuka. Ikindi muri ibi byumweru 35-37 iminite cyangwa se ubudahangarwa bw'umubiri we buguma kwiyongera. Ku cyumweru cya 38-40 umwana abagejeje igihe cyo kuvuka, ariho umwana kenshi abana baba bari hagati y'ibiro 3 n'ibiro 4 iyo bavutse. Ikindi kandi abana bakavukana, impinja zikavuka zifite hagati ya santimetero 48 na santimetero 53 mu gihe cyo kuvuka. Rero iki gihe ni igihe cyo kwitegura ibya nyuma cyangwa se ni igihe cyo guhereza umwana intungamubiri za nyuma kugira ngo umwana wacu azavuke afite ibiro byiza, ariko kandi afite n'ubudahangarwa bumeze neza, abasha guhumeka neza, ubwonko bwarakozwe neza, ikindi afite intungamubiri zose zimukwiriye kugira ngo azabashe guhangana noneho no kubaho hanze ya mama we. Intungamubiri rero zibanze umubyeyi aguma gukenera, nta ntungamubiri nshyashya yiyongera, ahubwo intungamubiri zibanze ziba zimeze nk'izo akeneye mu gihembwe cya 2 nk'uko mu kiganiro cyacu gitambutse twabibonye. Ariko reka ducemo muri makeya n'impamvu ziguma ziyongera bitewe n'igihe umwana abagezemo. Intungamubiri ya mbere umwana akenera ni karori cyangwa se ibivumbikisho bishobora kuboneka mu biribwa bitandukanye. Ubundi uko umubyeyi agenda yegereza igihe cyo kubyara niko ubundi agira inzara nyinshi, ukumva urashonje kimara kurya, ukumva uhora ushaka kurya bya hato na hatoya. Ni ya response y'umubiri igusaba kurya cyane kugira ngo umwana abashe kwiyongera ibiro. Tubonye yuko umwana yiyongera ibiro muri iki gihembwe cya nyuma. Rero umubyeyi akenera noneho karori ziri extra cyangwa ziyongera kuzo yari akeneye mbere yo gutwita, abakeneye noneho izigera muri 450, mu gihe mu gihembwe cya 2 aba yakeneye izigera kuri 300-350. Ubu rero abakeneye izigera kuri 450. Ibyo nabyo ubishobozwa cyangwa se uzibona mu mafunguro matoya ushobora kurya hagati mu munsi. Mbere ya saa sita, mu gitondo wagize icyo ufata, mu masaa y'inugiriza ikindi ufata ifunguro ritoya ryoroheje, saa sita uriye indyo yuzuye, mu masaa 9 ushobora gufata kandi kantu, ndetse na nimugoroba ukarya. Ibyo bishobora gutuma ubona intungamubiri zose ukeneye kugira ngo umwana wawe akure neza. Indi ntungamubiri ya 2 umubyeyi aba akeneye kuri iki gihembwe cya 3 ni proteine, ibyubaka umubiri nk'uko twabibonye mu gihembwe cya 2. Muri iki gihembwe nabwo abakeneye hagati y'amagarama 75 kugera ku magarama 100. Mu biganiro byacu bitaha biri imbere turateganya kuzababwira uburyo niba igi rimwe riduhereza garama 6 z'amaproteine, amata mililitiro 125 zishobora kuguhereza proteine zingana gutyo. Tuzabijyamo en detail noneho tureme ngo ese garama 100 za proteine zishobora kuva mu biribwa bihe cyangwa se mu ngano ingana gute. Nimutwereka ko mukeneye ko tuzabibabwira, mubitubwire muri comment, ubundi nabyo tuzabiganireho. Ariko proteine ziba zikenewe. Twabonye ko zishobora kuva mu nyama,
mu mafi, mu nkoko, mu ndagara, mu mata, mu bishyimbo, mu mashaza ndetse no muri tofu n'ibikomoka kuri soya muri rusange. Rero bifasha mu gutuma wa mwana wacu uri kwiyongera ibiro abona ibyubaka umubiri, byubaka umubiri we ndetse na mama we akaguma kwitegura kubyara, uterus biri gukura kugira ngo umwana abashe kujyamo, ndetse n'amabere bari kwitegura kuzonsa na placenta, ingobyi umwana barimo, byose biba bigomba kuguma gukura no kubona intungamubiri zibanze kugira ngo umwana wacu agume abone intungamubiri zituma akura neza. Intungamubiri ya gatatu umubyeyi aguma gukenera ni umunyungugu w'ubutare. Anemia ni igihe umuntu afite amaraso makeya, bityo ikaba ari kimwe mu ndwara cyangwa se mu bibazo ababyeyi batwite bakunda guhura nacyo. Niyo mpamvu ni byiza yuko uguma kunywa twa tunini two kwa muganga turimo fer cyangwa se ubutare bugufasha kukurinda kugira anemia, cyane yuko muri iki gihembwe cya gatatu umwana aba akeneye nawe gukora stock ya fer, kubera ko amashereka y'umubyeyi ntabwo abonekamo uyu munyungugu w'ubutare uhagije. Umwana rero akora stock ya fer azakenera mu mezi 6 ya mbere mu gihe azaba yonka gusa. Niyo mpamvu umubyeyi ufite anemia ashyira umwana we ku byago byo kuzagira anemia nawe ataragira amezi 6. Tubibutse yuko kimwe mu bintu bituma tugaburira abana bagejeje amezi 6 nuko baba batangiye gukenera fer iri extra, kuko iyo bari barabitse bari mu nda ibimaze gushira. Rero dutangira kubagaburira kubera yuko nyine imaze gushira, bakeneye ikomoka ku biribwa kandi amashereka atabasha gutanga uyu munyungugu w'ubutare umwana akeneye kugira ngo aguma kure. Rero bifite ahantu bihuriye no kugira umunyungugu w'ubutare mukeya ku mubyeyi, bifite ahantu bihuriye no kugira anemia cyangwa se indwara y'amaraso makeya ku mwana ukiri muto. Rero muri iki gihembwe cya gatatu ukwiriye kwibanda cyane ku biribwa bifitemo fer cyangwa se ubutare, kuko bizagufasha yuko n'umwana wawe azakora stock ye, azibikira fer ye ihagije mu gihe nawe ugifite. Mu gihe utayifite bivuze ngo n'umwana ntabwo azayibona. Ubutare rero buri muri twa tunini baduha kwa muganga, ariko kandi ugashobora no kuboneka mu nyama, mu bishyimbo, mu mafi, muri epinard. Gusa tukibuka yuko dushyiraho vitamine C kugira ngo absorption ya fer ibashe kwinjira neza cyangwa se kwihuta. Vitamine C dushobora kuyibona mu ndimu, mu maronji, mu nyanya ndetse n'ibindi biribwa turya ari bibisi. Tukiri kuri fer rero tukwiriye kwirinda gufata ibiribwa bikungahayemo uyu munyungugu wa fer noneho ngo tubigerekeho ibikungahayemo calcium. Cyane nk'ababyeyi bakunda kunywa amata bakimara kurya ntabwo ari byiza, bitewe nuko calcium iba mu mata ishobora gutuma wa munyungugu w'ubutare utabasha kuba absorbed, utabasha kwinjira neza mu mubiri. Ni byiza rero ko niba ushaka kunywa amata yanywe isaha imwe mbere yo kurya cyangwa se uyanywe amasaha 2 nyuma yo kurya. Bizatuma bwa butare bwawe bwinjira neza, ahubwo nukiraho ya vitamine C twabonye bibashe gutuma absorption yayo, kwinjira kw'iyo ntungamubiri bigenda neza. Intungamubiri rero ya 4 ni calcium cyangwa se uyu munyungugu wa calcium ufasha cyane mu gutuma ya magufwa y'umwana aguma gukomera kandi akaba ari kuba na muremure. Nubwo adakura cyane mu burebure mu gihe ari mu nda, ariko nabwo aba maremare. Ikindi kandi agatuma umwana abika calcium izafasha mu gukorwa kw'amenyo, cyane ko buriya iyo umwana avutse abavutse afite ibizakorwamo amenyo hejuru, nubwo aba ataramera, ariko ibizavamo amenyo deja biba byariformulatinze, deja biba byarikoze birimo hejuru muri mashwari hejuru. Iyo bakoze x-rays bashobora kubibona ku mwana utaramera amenyo, ko amenyo aba ari hejuru. Ni byiza rero ko calcium tuyifata mu rugero ruhagije. Calcium rero ikindi ukwiriye kumenya nuko mu gihembwe cya gatatu iyo umubyeyi
adafata ibiribwa bikungahayemo calcium ihagije, umubiri we ukora ku magufwa ye ugakuraho calcium ukayijyana ku mwana. Bivuze ngo niba udafata ibiribwa bifitemo calcium, umubiri uzagenda ukura ku magufwa yawe buke bukeya ujyanira umwana, kuko umwana aba ari priority. Ari nayo mpamvu ababyeyi bari muri bamwe bibasirwa n'ibibazo byo kuvunika kw'amagufwa cyane iyo bakuze. Biba bitewe n'uko igihe baba bari batwite hari igihe batigeze bafata calcium ihagije, noneho umubiri ukajya ukura ku magufwa. Ikindi, ababyeyi babyara abana b'inkurikirane badashyizemo espace kandi badafatiye calcium, nabo bagira kwibasirwa n'uburwayi bw'amagufwa. Uri kumva ko rero calcium ni ngombwa cyane cyane muri iki gihembwe cya gatatu. Dushobora kuyikura mu mata, muri almond ni ubwoko bw'ubunyobwa bita almond, muri tofu ikomoka kuri soya. Ikindi, dushobora no kuyikura mu mboga z'icyatsi nka za dodo, za epinari, nazo zishobora kuduhereza calcium. Ariko kandi iyo tuvuze calcium ntabwo tujya twibagirwa indagara, kubera ko indagara tuziryana n'utugufwa twazo, nazo zishobora kuguhereza calcium, ndetse na fromage ishobora kuguhereza calcium ukeneye kugira ngo amagufwa y'umwana wawe abe akomeye. Izindi ntungamubiri zenda kumera kimwe n'izo twabonye mu gihembwe cya gatatu, harimo folic acid ya vitamine B9. Niba utararebye ikiganiro cyacu gitambutse wayireba, ariko B9 iguma gufasha mu gutuma ubwonko buguma gukura neza, ndetse n'uruti rw'umugongo, spinal cord, gutuma biguma bikora neza. Dushobora kuyibona mu maronji, muri avoka, mu bishyimbo, ndetse dushobora no kuyibona no muri bya binini kwa muganga baduha. Indi ntungamubiri umubyeyi aguma gukenera omega 3 fatty acids, nazo ziguma gufasha ku bwonko ndetse no ku maso cyane cyane. Twavuze ko dushobora kuyibona muri chia seeds, mu mafi, muri flax seeds, ndetse no mu bunyobwa bita walnuts. Indi ntungamubiri umubyeyi aguma gukenera ni ibikatsikatsi byo mu biribwa bizamurinda yuko agira indwara ya constipation, cyane cyane yibasira ababyeyi batwite, cyane cyane uko inda cyangwa se umwana agenda arushaho gukura. Ibyo tubikura rero bikatsikatsi, fibre tuzikura mu mboga, mu mbuto, mu mugati wuzuye uri brown, mu muceri wuzuye, muri porridge zuzuye zidakoboye, nabyo bishobora kuguhereza fibre ukeneye. Indi ntungamubiri ari nayo ya nyuma, nayo uguma gukenera no kuguma kunywa amazi bihagije, hagati ya litiro 2.5 kugeza kuri litiro 3, kugira ngo ugume ufite amazi ahagije azakurinda kugira amazi makeya ariya umwana barimo mu nda, cyangwa se n'ibindi bibazo bigendana no kutagira amazi ahagije mu mubiri. Izo rero ni za ntungamubiri n'ubundi zigenda zimeze nk'izo umubyeyi akeneye mu gihembwe cya kabiri. Ahubwo turashaka kwibanda cyane ku buryo bwa management, cyangwa se uburyo ugomba kwitwara bitewe n'ibindi bimenyetso ugira uri mu gihembwe cya gatatu. Ibindi bintu ugomba kwitondera mu gihembwe cya gatatu ni ibigendanye no kwiyongera kw'ibiro mu gihe umwana wawe nawe aba ari kwiyongera cyane, aba ari gufata ibiro byinshi azavukana, cyane ko twabonye ko mu byumweru bya nyuma, nko guhera ku byumweru 35, umwana atangira kwiyongera byibura amagarama 200 buri cyumweru. Urumva ko rero niba umwana ari kwiyongera, nawe iyo ugiye ku munzani ubona hari ikiyongereye. Hari uburyo twari twavuze mu kiganiro cyacu gishize, uburyo bitewe n'ibiro wari ufite mbere y'uko utwita, nibyo bidetermina, nibyo bitumenyesha ibiro ukwiriye kugira nyuma mu gihe utwite. Aho twabonye yuko abantu batwise bafite ibiro byiza biri muri normal, bagomba kwiyongera ibiro hagati ya 11 n'ibiro 16. Ariko by'umwihariko muri ibi byumweru bya nyuma, ibyo twabonye bihera kuri 28 kugeza ku byumweru 40, umubyeyi abashobora kwiyongera hagati y'ibiro 4 kugeza ku biro 5 muri kuno kwezi kwa nyuma. Urumva ko rero niba wiyongera ibiro 5 mu mezi 3 ya nyuma, ibindi biro 6
byiyongerewe mu byumweru bya mbere muri trimester ya mbere n'iya kabiri. Ikindi ku mubyeyi wari ufite ibiro bishaka kujya nko hejuru cyangwa se mu cyo twita overweight, we aba agomba kwiyongera hagati y'ibiro 2,500 n'ibiro 4 mu gihembwe cya nyuma. Urumva ko bimanutseho gatoya, tuvuye kuri 4,5 tugeze kuri 2,4, bikaba ari ibiro cyane by'umwana. Epuis ku mubyeyi wari ufite obesite cyangwa se umubyibuho ukabije mu gihembwe cya gatatu cya nyuma cyose, agomba kwiyongera hagati y'ibiro 2 n'ibiro 3 gusa. Bivuze ngo kuri uyu mubyeyi wari ufite ibiro byinshi ntabwo agomba kurenza ibiro 9 muri pregnancy yose, ariko byaba byiza guhera ku biro 5 kugeza ku biro 9 biba bihagije ku mubyeyi ufite obesity. Ariko tukiri aho ku mubyeyi ufite underweight cyangwa se ufite watwise afite ibiro bikeya, wagomba kwiyongera ibiro byinshi ugereranyije n'aba bose, abagomba kwiyongera byibura hagati y'ibiro 5 n'ibiro 6 mu gihembwe cya gatatu cyose, bityo akiyongera hagati y'ibiro 12 n'igice kugeza ku biro 18 mu gihe cyo gutwita cyose. Urumva rero ko ukuba munini ni kugomba kwiyongera ibiro bikeya. Niba utwise ufite ibiro byinshi, rwose itondere kwiyongera ibiro byinshi, kuko bigendana no kugira uburwayi bwa diabetes umuntu atwite, cyangwa se n'ubundi burwayi nk'umuvuduko ukabije w'amaraso ushobora kuza mu gihe umuntu atwite, kubyara igihe kitageze, ndetse no kubyara umwana munini cyane bigendana no gukorerwa cesarienne cyangwa se kubyara ubazwe. Hari ibibazo rero ababyeyi bakunda kugira cyane muri iki gihembwe cya nyuma. Ikibazo cya mbere ababyeyi bakunda kugira ni ikibazo cy'ibirungurira bikabije kandi bibabuza amahoro, cyane cyane mu gihe baryamye. Cyane ko muri kino gihembwe umubyeyi aba yumva ananiwe, ashaka kuruhuka bya hato na hatoya, kandi ni na ngombwa. Ariko ugasanga kuko aba akunda kugira inzara, uko arya akaryama akagira ibintu by'ibirungurira bigenda bizamuka. Ni byiza rero ko niba ufite ibirungurira, irinde kurya ibiribwa birimo amavuta menshi. Icya kabiri, urye ibiribwa bikeya, ahubwo frequently, kenshi urye dukeya ariko uturye kenshi, bizakurinda yuko igifu cyuzura, bityo bikagaruka mu buryo bworoshye. Icya gatatu, gerageza kuryamira ibumoso, kuko niho igifu gisa nk'icyerekera kibendingira, cyangwa se niho gisa nk'aho kiba kitagaramye, bityo bigatuma ibirungurira bitagaruka mu buryo bworoshye, cyangwa se ibyo wariye ibiri mu gifu bidashaka kugaruka ngo aside iri mu gifu igutwike. Ikindi, irinde ibiribwa birimo insenda nyinshi cyangwa se amaside menshi, bizakurinda kugira ibirungurira bya hato na hatoya. Iyindi complication abagore bakunda kugira mu gihembwe cya nyuma ni constipation, kurwara impatwe mu buryo bukabije ugereranyije no mu bindi bihembwe. Impamvu nuko twabonye yuko uko umwana akura, umubiri hormone, imisemburo umubiri uvubura, utuma umubiri usa nk'uworoha, urelaxinga, kugira ngo nyine yaba iterisi iri gukura, nyababyeyi iri gukura, yorohe nyine umwana abasha gukuriramo, kandi bikagira influence no kumara. Amara nayo bigatuma kwa kuntu ibiryo byagendagamo mu buryo bworoshye cyangwa se byihuta bitindamo. Uko bitindamo, noneho umubyeyi akagira constipation mu buryo bworoshye. Ni byiza rero kugerageza kwibanda ku mboga, ukanywa potage, ukarya imboga, ukarya imbuto, ukanywa amazi. Ikindi kandi ugakora gasiporo, bizakurinda kugira iyi constipation iza mu buryo cyane cyane muri iki gihembwe cya gatatu. Ikindi kibazo ababyeyi bakunda kugira ni ukubyimba cyane ibirenge, ariko hari n'abatabyimba ibirenge, ugasanga babyimbye n'intoki, babyimbye no mu maso n'ahandi. Mu gihe wibonyeho kubyimba kudasanzwe cyane, kutaherera ku birenge gusa, nubwo ukabona no mu maso wabyimbye n'intoki wabyimbye, ni byiza ko wihutira kujya kwa muganga, kuko rimwe na rimwe biba ari ikimenyetso cy'uko umuvuduko wawe ushobora kuba utameze neza.
ariko ntabwo igihe cyose kubyimba bivuze ibyo ngibyo, ahubwo hari n'igihe ubyimba bitewe n'uko wiyongereye ibiro byinshi, igice cyo hejuru gitsikamira igice cyo hasi, bigatuma amaraso adatembera ndetse n'amatembabuzi ari mu mubiri ataflowinga mu buryo buri normal, bityo ukagira ibirenge bibyimbye cyangwa se n'amaguru yabyimbye bitewe n'uko wenda wiriwe wicaye n'ibindi. Gerageza rero gukora agasiporo, gerageza kunywa amazi ahagije, gerageza kuzamura ibirenge ubishyigikire. Niba hari umara igihe kinini wicaye cyangwa se nimugoroba nujya kuryama, ugerageze kuzamura ibirenge, kubisegura, bityo blood flow isubire nyine mu buryo busanzwe, bityo ibirenge bibyuke byabyimbutse. Ikindi kandi kuri ibi byo kubyimba ibirenge, ni byiza yuko witondera ikoreshwa ry'umunyu n'ibiribwa bikomoka mu nganda, kuko biba birimo umunyu mwinshi. Uko ukoresha ibiribwa birimo umunyu mwinshi, niko icyo twita water retention cyangwa se uburyo umubiri ubikamo amazi byiyongera. Ahubwo gabanya umunyu urya, gabanya ibiribwa bikomoka mu nganda, gabanya ibirungo byongewemo umunyu, ahubwo wibande ku biribwa bikungahayemo potassium. Potassium dushobora kuyibona mu mboga, mu mbuto, mu muneke, mu binyomoro, muri epinari ndetse n'ibindi biribwa bikungahayemo potassium. Ibyo bizakurinda kubyimbirwa ibirenge bikabije. Ikindi kibazo ababyeyi bakunda kugira ni imbwa, iyi gufatwa n'imbwa cyangwa se ibyo twita leg cramps. Ari ama cramps cyangwa se kuriya kuntu nyine muscle zisa nk'izigufashe zikakubabaza, ari byo mu Kinyarwanda twita ngo umuntu imbwa ziramufata. Akenshi hari igihe aba ari intungamubiri zabaye nkeya mu mubiri wawe, bigatuma imikaya yawe ikora mu buryo butari bwiza, cyangwa se ugasanga ni imitemberere y'amaraso itameze neza. Aho rero ukwiriye kwibanda ku biribwa ari nk'ibyo dushobora kubona. Magnesium dushobora kuyibona mu nuts, ubunyobwa, cashew nuts, almond, ndetse dushobora no kubibona cyane mu nzuzi, mu bihwagari, muri sezame ndetse no mu bishyimbo muri rusange dushobora kubonamo izo magnesium. Ikindi mu bikungahayemo calcium dushobora kubonamo amata, indagara, ibikomoka kuri tofu ndetse n'imboga rwatsi z'icyatsi, nazo dushobora kubonamo calcium, bikakurinda kugira imbwa, gufatwa n'imbwa bya hato na hatoya. Ikindi kibazo cya kane ababyeyi bakunda kugira ni ukumva bafite imbaraga nkeya. Izi mbaraga nkeya akenshi ziba ziri linked, ziba zifite ahantu zihurira n'amaraso makeya. Imbaraga nke, kumva umunaniro ukabije, hari igihe bigendana n'amaraso make, gusa hari n'igihe binagendana no kuba nyine umwana amaze kuba munini, kumuholdinga cyangwa se kumugendana bigatera kumva unaniwe. Ariko kuri iki cy'amaraso makeya twavuze uburyo ukwiriye kwitonda mu biribwa byawe kugira ngo ugire amaraso ahagije. N'ibyo bibazo akenshi ababyeyi bakunda kugira mu gihembwe cya gatatu. Gusa hari ibindi bintu ugomba kumenya. Niba utwite kandi uri mu gihembwe cya gatatu, ugomba kumenya ngo ese isukari yawe imeze neza, kubera ko mu gihembwe cya kabiri n'icya gatatu niho hajya haboneka uburwayi bwa gestational diabetes, uburwayi bwa diabete ariko iza mu gihe umuntu atwite. Ni byiza rero yuko uba ufite umuganga ugukurikirana, mugakora n'ikizami cy'isukari cyane mu gihembwe cya gatatu. Hari ababyeyi batagira umuganga umwe ugukurikirana, ugasanga uyu munsi wivurije aha, ubundi wagiye aha, ubundi wagiye aha, aho ugeze bakagira ngo bagufatiye ibizami abandi kuko udafite umuntu umwe ugukurikirana. Ni byiza yuko wivuriza ahantu hamwe cyangwa se umuganga umwe ugukurikirana, bityo akabasha kumenya uburyo ibizami warabikorewe. Ese niba bikorewe iby'isukari barabigupimiye, niba wipimisha kuri centre de santé, ni byiza ko za nshuro zo kujya kwipimisha inda uzubahiriza, kuko buriya buri nshuro yose ibigendanye n'ibyo ugomba gukorerwa ndetse n'ibizami ugomba gukorerwa. Rero ni byiza yuko umenya ese ikizami cy'isukari barakinkoreye ko ngeze mu gihembwe cya gatatu, kugira ngo umenye yuko nta kibazo ufite. Kuko iyo ufite isukari iri hejuru ni kimwe mu bishobora gutera impfu z'abana bari mu nda
cyangwa se kubyara igihe kitageze cyangwa se n'izindi complication zishobora kuririra ku isukari itameze neza mu gihe umubyeyi atwite, cyane cyane ikunda kubaho no ku babyeyi biyongereye ibiro by'umurengera, nubwo igitera gestational diabetes kitazwi muri rusange. Ni byiza yuko wipimisha. Icya kabiri kindi ugomba kumenya, niba uri mu gihembwe cya gatatu cyo kubyara, ugomba kumonitoringa cyangwa se gukurikirana uburyo umwana akina mu nda. Niba umaze amasaha arenze 8 wumva utumva umwana akina mu nda, ni byiza kwihutira kujya kwa muganga. Hari ababyeyi bamara rwose akamara iminsi 2-3 atumva umwana akaguma mu rugo. Ntabwo ari byo, ahubwo niba wumvishe umwana wawe adakinnye cyane cyane nyuma yo kurya cyangwa se hariho muzike iri hejuru, ni byiza kujya kwa muganga, kuko ubundi iyo tumaze kurya umwana intungamubiri zitangira kumugeraho, noneho nawe agatangira kuba active. Niba rero wumvishe umwana wawe ukumva ese ko uyu munsi atakinnye, ni byiza ko ushobora gufata nk'ikintu, ikinyobwa cyangwa se ikiribwa, ukumva ese nyuma yo kurya nabwo ntakinnye amasaha 2, ni byiza ko wihutira kujya kwa muganga, bityo bakamenya niba umwana wawe ameze neza. Ni byiza yuko mu gihe ufite iyo concern y'umwana udakira mu nda, ni byiza kwihutira kujya kwa muganga. Ikindi, niba ugize ibimenyetso bije mbere nk'ibimenyetso byo kubyara, igihe se amazi amenetse, igihe ubonye amaraso, cyangwa se hari n'ibindi bimenyetso bidasanzwe bikubayeho, ni byiza kwihutira kujya kwa muganga. Ibyo rero ni bimwe mu bindi uba ugomba kumenya. Uko umwana wawe akina, ko amazi ukiyafite, ubahiriza kujya kwa muganga, cyane ko muri iki gihembwe cya gatatu iyo wegereje kubyara nibwo complication nyinshi zikunda kuba. Akenshi ni byiza kujya kwa muganga hagati ya buri byumweru 2 akenshi muganga nibwo azaguha rendezvous. Zubahirize ibyumweru 2 nibishira, nyuma y'ibindi byumweru 2 ujye kwa muganga, cyane iyo wegereje kubyara. Nibyo rero twari twabahitiyemo uyu munsi. Turizera ko ababyeyi ibibazo mwari mufite twagiye twakira, umubyeyi akwiriye kurya gute, umwana bangana gute, ndetse n'ibindi mwagiye murushaho gusobanukirwa byimbitse. Turabararikira ariko kandi no gukurikirana ibindi biganiro bito bito tuzagenda tubashyiriramo, tuvuga ku gihe kuri buri cyumweru umwana guhera asamwe kugeza avutse. Ubu ngubu twari twavuze ku ibihembwe dukubira hamwe igihembwe cyose, ariko mu minsi iri imbere tuzabaha noneho akaburi cyumweru, buri cyumweru umwana afite ibyumweru 4, 5, 6 kugeza ku byumweru 40. Turibaza ko byabanyuze kandi mwakuyemo byinshi bizabafasha mu gutuma mugira abana bazima bameze neza, bityo bikazabarinda imirire mibi, cyane ko ari kimwe mu bibazo bitwugarije mu Rwanda byo kugira imirire mibi mu bana. Gusa niba ubyaye umwana uri munsi y'ibiro 2,500, naho haba harimo ikibazo. Umwana wawe aba ashobora kuba yaragize imirire mibi ari mu nda. Ariko nanone nubyara umwana uri hejuru y'ibiro 4,500, nabyo ni byiza yuko ukorerwa ibindi bizami, kuko ushobora kuba ufite isukari nyinshi nubwo utabimenye, cyangwa se bikagushyira kuri risk, bikaba ari ikimenyetso gigushyira kuri risk yo kuzagira diabete kera ukuze. Ni byiza yuko nabyo rero ibiro umwana avukanye nabyo bifite amakuru biduhereza. Nibyo rero twari twabahitiyemo. Mu gihe ukeneye ubufasha bw'umwihariko, meal plan yawe ku giti cyawe, wadusanga aho dukorera Kimironko hafi ya Simba Supermarket kuri Nutrimed Plus. Ikindi waduhamagara kuri 0788940474. Tubibutsa kandi ko n'abantu bari hanze, bari online, bari mu bihugu bya kure cyangwa se no mu ntara ziri kure, dushobora kubavura mu buryo bw'iyakure bwa online, tukabafasha nabo kumenya imirire ibaboneye ku giti cyabo. Mwari kumwe nanjye Nutritionist Mfite Yesu Leah, naho ubutaha.